Muraho neza. Ubutumwa burareba gusa umunyeshuri wese uzi ko yacikirije amashuri cyangwa se ataragize umugisha wo kwiga kandi afite ubushobozi magingo aya ngaya. Skills Center iri gufasha umunyeshuri wese ushaka kwiga candidat libre umwaka umwe ukabona diplôme. Wasoje umwaka wa gatatu ariko ntiwakomeza kwiga amashuri yisumbuye, cyangwa se wasoje amashuri yisumbuye mu mwaka wa gatandatu, ubwo ni secondaire, ariko nanone ntabwo byigeze bigenda neza, wabonye amanota makeya, waranatsinzwe. Ngwino wige umwaka umwe gusa wihugure, turaguha diplôme ariko iri ku manota ari hejuru. Wabonye n'amanota makeya, ufite diplôme ariko ufite amanota makeya, urifuza ari hejuru cyane, nta kibazo, ni karibu. Ushobora kwibaza: ese ko ndi mu kindi gihugu, ufite diplôme y'Ubugande, Burundi, Kenya n'izindi, ndashaka diplôme yo mu Rwanda kuko ntigeze mpigira? Ngwino turagufasha, nta kibazo. Telefone muri kubona aho ngaho iragufasha kuko dukorera i Remera, Prince House, hano mu cyapa cya business. Skills Center, your future is our mission. Muze tubafashe. N'andi makuru adasanzwe wifuza kumenya ajyanye na candidat libre, kuko turi kwandika, twatangiye uno munsi abanyeshuri batangira kwiga kuzakora ikizamini 2026, 2027. Mutugane, murakoze cyane.